Yes, welcome again to our YouTube channel. Tubiganireho. Ese urabona noneho dukurikije aho filime yari igeze, ibya Cedric n'uyu mukobwa, urabona Shalom noneho bitagiye kurangira? Kuba Dani yinjiye agasanga ukuntu Muyomba we na Shalom bari kubakubita, wagira ngo Shalom yakuye uyu mukobwa. Ese urabona ibi bintu byo gukubita uyu mukobwa, iri kosa Shalom yakoze ritari noneho ritarangije umubano we n'uyu mukobwa Alice? Cyangwa se urabona noneho Dani we yaza gukomeza gushyigikira umusore ukubita mushiki we? Ndagira ngo ujye muri comment utubwire niba nawe koko ubona ko washyigikira umusore ushobora kuza mu rugo agakubita mushiki wawe, yitwaje ngo ni uko iwabo w'umukobwa bakiri abana bajyaga bamubwira ko ngo ari we musore cyangwa se ari we mukwe bifuza ko yazashakana n'umukobwa wabo. Iri ngiri rero akaba ari ryo kosa uyu musore yakoze, ndetse igice cyaherutse kikaba cyasize uyu musore Dani yahamagawe na mushiki we Gihozo, amubwira ko Alicia ndetse na Cedric, Shalom na Muyomba we bamereye nabi, bari kubakubita. Ikindi kandi, irindi kosa yakoze ni uko yakubise uyu musore Cedric cyane biteye ubwoba, kandi azi neza ko ari we musore Alice akunda. Byakabaye, wowe ubona bino bintu byari bikwiye? Njyewe icyo mbona ni uko uyu musore Shalom yari kwituriza, ntagire ikintu na kimwe akora, akihangana, kubera ko urukundo rujya iyo rushatse. Nta muntu n'umwe ushobora kukubwira ngo kunda uyu kubera yuko ngo ari we abona muberanye. Iri ngiri rero akaba ari ryo kosa uyu Shalom yakoze. Ndetse ikindi ni uko na Gihozo wigeze kuba yashyigikira uyu Shalom, noneho nawe yabonye ibyo uyu Shalom yakoze, akagira nyine akagiramo ubwoba, ku buryo yafashe icyemezo cyo kuba yahamagara musaza wabo Dani kugira ngo aze agire icyo akora. Ikindi ni uko muri iyi filime ikosa uyu musore yakoze, abantu bose bamunenze, bavuga ko muri comment uyu musore nta musore, nta mugabo wamuvamo. Ikindi kandi, nk'uko nabikubwiye, isomo muri ino filime uyu munsi igice cyaje cyatanze ni uko nta musore uba ugomba gukubita umukobwa cyangwa ngo akubite umuntu kubera ko afite uwo yakunze. Urukundo rujya iyo rushaka, nta muntu ubaho ushobora gukontorora amarangamutima. Ushobora gutereta umuntu akakwanga unafite n'ibya mirenge, ariko hazaza undi udafite n'ikintu na kimwe akamwemera, kandi bagakundana bigashoboka, mu gihe we yakubonagamo ko udashobora kuba umukunzi we wuzuye. Ibi ngibi rero akaba aribyo byabaye, bigatuma uyu musore Shalom ku munsi wa Saint Valentin azana indabo, agasanga uyu mukobwa yisohokaniye na Cedric, umukozi ubakorera mu rugo ariko w'umumiliyoneri, kandi bose batabizi. Kandi uyu musore, nkwibutse ko Cedric, yaba Shalom ndetse na Gihozo, bose bakora muri kampani ye. Umushahara nyine wabona ubwo niwe babahembera, gusa mu rugo aho bigeze basigaye bamufata neza. Gusa ikintu kimwe kigaragara ni uko iyi filime ishobora kutazaba ndende cyane. Iyi filime ishobora kutazaba ndende cyane kuko ibintu byose biri gusobanuka kandi bigasobanuka kare. Ndagira ngo hari n'indi filime bigeze gukina ngo umukobwa w'umukire wakunze umukozi wo mu rugo, iri kuri Press Vision, ntabwo iri kuri iyi filime, ntabwo iri kuri iyi channel Press Vision Films. Iyi filime nabo barayikinnye, barayikina ihita iba ngufiya, igira ibice 4 gusa, bituma abantu benshi bari bayikunze bavuga ngo iyi filime kubera iki irangiye vuba? N'iyi filime rero ibintu byayo byose biri gusobanuka vuba. Nk'urugero, urabona nk'uru rukundo bashobora kuba bari kuruhisha, filime ikazagera nko mu bice 60 akaba ariho bimenyekana, ariko igice cya 19 urukundo rwamenyekanye rwose, ariko haracyarimo indi close imwe, nta muntu uramenya ko uyu musore ari we mukire. Ikindi kandi, nta nubwo Shalom aramenya ko uriya mukobwa ari uvukana na Cedric, cyangwa aramenya ko Cedric bamubwiraga ari uyu nguyu. Wenda n'ako ngako karacyarimo, ntibaramenya ko ari umukire. Ariko dukurikije uburyo ibintu biri kwihuta muri iyi filime, bigaragaza ko iyi filime ishobora kutazagira ibice byinshi, kubera ko aba bakinnyi bakina iyi filime, amafilime menshi basanzwe bakina ntabwo ajya arambirana. Nk'urugero, Ni nk'iyo filime nakubwiye yagize ibice bitandatu gusa, ihita yuko irangira, kandi abantu benshi bari bayikunze, bari kuyishakisha hirya no hino, ariko tugiye kubona tubona iyo filime igize ibice bitandatu gusa, bituma twibaza ngo bigenze gute, ko twari tuzi neza ko iyi filime ishobora kuzatinda, ariko bahise yuko bayirangiza byihuse, bituma abantu benshi basigarana urujijo, ndetse banabyibazaho uburyo nyine bigenze kugira ngo filime nk'iriya bahite bayirangiza. Reka ngushimire wowe ukunda iyi filime, kora subscribe ndetse na like, wandike na comment.